amagambo akwiye kugira ngo mvuge ibijyanye n'ikibona kiri bugenda akamaro buri muntu wese yahamagaye muri ubu butayu muhaguruke twongere twambaze roho mutagatifu tuhereye ku mugambi w'imana kuri uyu munsi nongere mbabwire ikintu gikomeye cyane na imana yangiriye impuhwe uyu mugoroba numvaga mbikeneye kandi mbiyisaba ngo mfashe kuza gukora isengesho rikwiye mu ijoro ariko cyane cyane nazirikanaga ijoro ry'ubuzima bwanjye ariko nzirikana n'ijoro ry'ubuzima bwa buri wese muri mwe buri wese abashobora kugira ijoro ndasenga nambaza imana imbere ya yezu ariko cyane cyane nagira ngo mbabwire ko niyo mutafashwa n'ibyo ndi buvuge muraherekezwa n'isengesho kuko nabasabiye ijoro ryose nabasengeye kugeza mu gitondo mu rukerera nasabiye umuntu wese uza muri ubutayu nasabiye imiryango yanyu nasabiye ubuzima bwanyu nasabye ibyo muri busabe nasabye kandi n'ibyo mutari busaba ariko Imana ikabona ko mubikeneye kuko umuntu asaba akurikije ibyo atekereza ariko Imana yimuha ikurikije ibyo akeneye nagira ngo rero nongere mbabwire ikintu gikomeye cyane mu gitondo mu kanya mu rukerera ndongera nsubiye imbere y'Imana nongera nsabira cyane kuko ikiganiro ngiye kubaha kuko ni ikiganiro gikomeye murasanga ari ikiganiro mutajya mwumva kenshi ntabwo ari ahantu henshi mwumva uku kubohoka guhereye mu mateka y'uruhererekane rw'umuryango ukuntu umuntu ashobora kuba impamvu y'umugisha ku bazamukomokaho cyangwa akaba impamvu y'umuvumo cyangwa akaba impamvu y'ibyaha turi kumwe ushobora gukurura umuvumo nk'uko ushobora kuba impamvu y'umurage w'umugisha umuntu ni ikintu ni igitangaza gikomeye umuntu ni igitangaza gikomeye turi kumwe ijambo ry'imana nahawe muze kuyisoma mubonye kanya ni muri Daniyeli umutwe wa 14 umurongo wa 23 kugeza ku murongo wa 32 ijambo ry'imana nahawe nabwiye nyagasani ngo mpfunyikira nkuvuye imbere yawe umpe impamba njyana reka roge bafungurire tuyisangire abariho mpera twambuka tugende turi kumwe ni ijambo rikomeye ndacyariterekerezaho ni Daniyeli yica inzoka nibyo iryo jambo ritangira rivuga mutega amatwi mwumve aho i Babiloni hari ikiyoka nyamunini nacyo bakagisenga nuko umwami abwira Daniyeli ati niyo nzoka se kandi uravuga ngo ni umuringa ngaho nawe irebere ifite ubuzima irarya kandi kanywa ku buryo utavuga ko atari imana nzima ngaho rero yisenge Daniyeli aramusubiza ati nsenga nyagasani imana wenyine kuko ariwe mana nzima none rero shobuja niba ubinyemereye reka nice iriya nzoka nta nkota cyangwa inkoni nkoresheje murimo murakurikira umwami arabimwemerera nuko Daniyeli afata amakakama y'urugimbu amakakama y'ibiti urugimbu n'ubwoya
arabiteka byose hamwe abikora mu tubumbe dutoya atujugunya mu kanwa k'iyo nzoka iratumira maze irasandaje nuko Daniyeli aravuga ati nimurebe icyo musenga abanyababiloni ngo babimenye barabisha batangira kwivumbagatanya ku mwami bavuga bati umwami yinjiza umuyahudi yatanze Beli aramenagurwa n'inzoka iricwa none ndetse yica abaherereza bitamba baragenda rero bajya kubwira umwami bati twegurire Daniyeli niba wanze turakwica wowe n'urugo rwawe n'urugo rwawe rwose umwami abonye bakaramye abura uko agira maze abegurira Daniyeli bahera ko bamujugunya mu rwobo rw'intare arumaramo iminsi itandatu muri urwo rwobo habagamo intare ndwi zahabwaga buri munsi intumbi ebyiri z'abantu n'intama ebyiri muri iyo minsi ntibagira icyo baziha kugira ngo zikunde zirye Daniyeli icyo gihe umuhanuzi Habakuki yari muri Yudeya akaba yaratekesheje ikinyiga amanyagurira n'imigati mu gitebo agenda agemuriye abasaruzi bari mu mirima ye umumarayika wa Nyagasani aramubwira ati iryo funguro rijyana i Babiloni urigemurire Daniyeli mu rwobo rw'intare Habakuki arasubiza ati Nyagasani i Babiloni sinigeze mpamenya kandi n'urwo rwobo sinduzi umumarayika wa Nyagasani amufata imisatsi yo ku mutwe amutwara mu mbaraga z'umwuka we kugera i Babiloni maze amushyira iruhande rw'urwo rwobo Habakuki arangurura ijwi ati Daniyeli Daniyeli akira ifunguro Imana ikoherereje nuko Daniyeli aravuga ati koko uranyibutse Mana yanjye kandi ntujya utererana abagukunda ubwo Daniyeli arabaduka maze ararya ako kanya umumarayika w'Imana asubiza Habakuki mu gihugu cye ku munsi wa karindwi umwami amaza kuririra Daniyeli ageze ku rwobo arebamo maze abona Daniyeli yicaye atuje nuko umwami arangurura ijwi ati Nyagasani Mana ya Daniyeli niko kusumba byose kandi nta yindi Mana iba hatari wowe amen muri mwe hari umuntu utafite ibigeragezo hari utarahura n'ibigeragezo mu buzima bwe muri mwe hari utaragera ahantu agera ubuzima akavuga ati menya birangiye ndumva ngeze aho gupfa muri mwe hari abageze ahantu mu mateka yabo ugeze ahantu ukumva ntuzi icyo wakora n'icyo wareka ntuzi uko bizagenda ibiri imbere ntuzi ibyo urimo uko bizarangira turi kumwe iyo bigeze aho akenshi umuntu acika intege turi kumwe akenshi umuntu abaza Imana ngo uri hehe muri mwe hari abantu bafitanye urubanza n'Imana turi kumwe hari abantu bafitanye urubanza n'Imana wampoye iki kwanereranye igaragaze niba uriho
hindura ibindi niba utabikoze girutya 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 ibyo byose ni byinshi mushobora gukora bavandimwe uyu munsi turabona imana yicecekeye imana itarimo kuvuga ariko imana irimo gukora imana irimo gukora hirimi iravuga harimo haravuga abantu harimo haravuga se kibi ariko imana irimo irakora kubera ko iragaragaza ko ari imana y'ubwayo turi kumwe se imana ntabwo ari njyewe wayibeshe ikuzo ndi umuntu nkamwe ariko niba imana mwaje gusenga ariyo ndimo mbabwira imana iragomba kugaragariza ko utasenze baringa ko utasenze inzoka ko utasenze ibigirwamana ko wabwiye imana ko wicaye iruhande rw'imana ndabasabye uyu munsi mwicare iruhande rw'imana mureke guhora mwicaye iruhande rw'abantu muganira ntibagire icyo bahindura ntibikire bakaguha icyo basaguye bagukomeza ariko nta kindi bagukorera hari imana yururuka uyu munsi ikakubwira ngo ahuri ndahabona nzi ko hari ba daniyeli bari ahangaha aka kanya bicaye bari mu mwobo w'intare cyangwa barimo bagerageza cyangwa barimo batoteza ariko nimutekereze igitangaza gikomeye intare zaryaga abantu babiri intama ebyiri zimara iminsi irindwi zitariye zicaye iruhande rwa daniyeli zishengerera imana imurimo aleluya nimutekereze niryari imana ikurimo izigaragaza imana ikurimo atari imana uvuga ngo ngiye kureba atari imana uvuga ngo ngiye kubwira imana uvuga ngo narayibonye irahari uko byagenda kose irahari iri jambo narisomye ngira ubushagarira ngira emosiyo nyamerwa ukuntu ntangira aho naripfukamye hariya muri chapeli ndarira ngira imana nyagasanga inyongerera ukwemera kubera iki ncika intege vuba kubera iki mbona nkubwira ngo kubera iki wa mana imana ni imana daniyeli yemeraga imana daniyeli yizeye imana ni imana igaragaza ko ari imana mwabyumvise ikintu cya ntunguye hano hari ibintu byinshi cyane byantangaje wenda namwe mufite ibyabakoze ku mutima ni ukuntu daniyeli atigeze ahinyuka ku mana ye uyu munsi pfukamye aho nisabiye ariko namwe mbasabiye ukwemera kudahinyuka nyaboneka ntimugahore mwivuguruza mumenye ibyo nasenze atari byo none si ibigeragezo ko byanze kurangira nkurese oya guma ku ntego w'icyo uvuge kugeza ku munota uti nzuwo nemeye icyo rero cyatumye daniyeli adahinyuka daniyeli adatinya umwami daniyeli adatinya abantu nongere nsenge nsaba imana ngo buri muntu wese uri hano imana imuhe ukwemera kwe ku giti cye akenshi twemera tugendera ku bandi akenshi twemera dukurikije ibyo abandi bashaka turi kumwe bose basengaga beri cyari ikigirwamana iriya nzoka yari ikigirwamana bose baragisengaga daniyeli avamo we wenyine aravuga ngo ya senga imana nyishu ikintu gikomeye cyane musenga iki abandi imana musengera abazi niriya nzoka bayitaga imana namenya se ariho imana musenga mutekereza ko bajya mu bayobye se badasenga imana ntibakubwira ko bagiye gusenga imana mwumva abaririmbyi bose badacuranga imana ariko ukabona yishushanyije kiyoka nyamunini kimuzengurutse
ubijambo imana riravugwa ariko ntumenye imana abantu barimo basenga igenyo turi mu gihe cy'ukwemera kubuhakanye imana nyirijuru usenga niba ariyo musenga imana murayisenga irabizi irabanzi ariko waretse kuvuga wihuta nta nimasiyo turimo ntabwo ari ntabwo ari banza ubyibaze uti koko mana nsenga mana nambaza mana nshaka mana niyeguye mana nkorera mana namamaje mana uranze ni wowe muzi ko Tomasi yageze ahantu arashidikanya aravuga ati nindabo n'ibimenyetso ibi n'ibi ntabwo nzagira nte sinze nikubwira gusa ko Yesu yazutse ntabyo nemeye ni ukuvuga kuri we imana we kuri icyo kugeza icyo gihe Daniyeli yashoboraga kwemera ko imana ipfa Tomasi murayumva hari muri mwe abantu bashobora kugera ahantu ukagira ngo n'imana yagize ite yapfuye uti ibyanjye imana ntabyo ikigize ite nagira ngo uyu munsi nicuze amagambo yose mwavuze mu gihe kidakwiye mukanyura ipeketerezi imyifatire yose wagize kubera kwihebura ku mana kubera kwivumbura ku mana amagambo wakoze ibikorwa wakoze ingendo wagiye ukavuga ngo wa mana ngo nawe uri imana imana yakuremye itakubajije murabyumva muri mwe se haba hari niba uwagize amahirwe imana igiye kumurema ikamubaza yakubaza agasubiye uzi se impamvu uri hano kuri iyi si mukanya hari dusingiza imana hari uwavugaga ngo wadasingiza imana ngo abandi bavuyemo umwuka w'abazima wowe ubwirwa n'ikize kuki kurimo nawe ushobora kuba ugenda ariko nta mwuka w'abazima ukigize ute ibyahishuwe biravuga ngo bavuga kuri muzima kandi wagize ute warapfuye hari igihe umuntu apfa ahagaze iyo ufite ubuzima utanga ubuzima ariko nimurebe mushobora gusanga musigaye utanga inabi utanga umwaga utanga ishyari utanga umujinya utanga ibintu byose bigaragaza aho uri n'uko uri imana rero dusenga n'ibituzi murumva uyu munsi ikintu gitangaje ni ukuntu imana yafashe uriya muhanuzi Habakuki ifata umuhanuzi Habakuki uri ifata Habakuki mwamwumvise ngo yari agemuriye abakozi bo mu mirima ye yaragiye arateka agemurira abakozi bamuhingiraga murabyumva imana ngo byagenze bite mwacyumvise imana iraza iramubwira iti fata iryo funguro ufite urijyane hehe urishyire Daniyeli mbega ibitangaza by'imana imana izagukurira igisubizo ahantu utazi imana izakoresha uburyo utari warigeze ugira ute umenye Daniyeli yari yicaye ntabwo yari azi uko imana izabigenza muri mwe nagira ngo mbabwire nimurekure mu mitwe yanyu ibintu muhora mugenda namubwira imana ngo ngire utya mana gira utya mana genza utya mana nugira utya nimureke imana izi uko izabigenza imana izi uko izabigenza nimuyirangamire nimuyiyegurire nimuyemerere imana yo yonyine izi uko izagira ite izagukura muri ayo magorwa izagaragaza ikuzo ryayo muri icyo kigeragezo urimo gucamo izagaragaza ishema ryayo muri ubwo buzima yagize ite yaguhaye izagaragaza ikuzo ryayo muri ubu butumwa yampaye imana izi uko izabigenza yafashe rero Habakuki umumarayika aramufata ngo yagufashe hehe
n'igihe gitangaje nawe ntekereza iyo shusho ndeba niba haba kukiragenze mu gicu niba ntagegeze ariko ngo yafashe umusatsi iramutwara kubera ko nta nubwo haba kuki we yaza hano imana igize ite nimumenye ko ibihe murimo harahandi bibaganisha heza nigira ubwoba bw'ibihe nigira ubwoba bw'abantu nigira ubwoba bw'ubuzima imana isumbye ibihe imana isumbye abantu imana isumbye ibitekerezo byanjye uyu munsi hari ibyo ndeba njya gukora ntabikora byagera ahantu nkavuga ngo ibi birashobotse kubera imana haba kuki yaramutwaye mwicaza ku ruhande rw'umwobo ubwo se tuvuga ko yagaburiye daniyeli nimutekereze ishusho ya daniyeli arimo arya ari iruhande rw'intare zishonje ibyo mwebwe murabyumva ararya agomba kuba yaranashonje rero kuko bamushyiriye ibyo bari bashyiriye abahinzi bose bari mu murima niba agomba kuba yarabatarariye uwo munsi gusa yaranagize ate yarariye arangije ibiza bishyira hehe iruhande rw'akarya ibya mu gitondo ibya ryari ibya saa sita n'ibya ryari n'icya nimugoroba kandi intare ntizigire zite ntizibikoreho zishonje amen ariko mwatangariye imana koko ariko ubu dusenga imana tuzi ntekereza hari kenshi mbabwiriza ukuri ngewe n'ibyo ubibabwira hari igihe mvuga imana narangiza nkumva imana navuze si yo ntabwo nari kumenya nta kuvuza ukuri kuko imana iratangaje cyane daniyeli yarabaye aho ntabwo yishwe n'iki intare ntizaburiye ntiyabuze icyarya ntiyishwe n'inzara kandi byamutunze aho ngaho si we wabitetse imana izagutunga atari nawe witunze guhora murwana n'ubuzima ngo ndarwana n'ubuzima ngo nibeshejeho nditunze ngo inka yanjye irapfuye ihene yanjye iraburuye ngo noneho ndapfuye ngo inkoko yanjye nayo yaturaze amahuri ngo yabawe ngo ibi bigeragezo ndabigenewe byose bishobora guhita ariko muri byose nagira ngo uyu munsi mbabwire ngo imana ibahaye imbaraga zo kuyishima muri byose muri byose mushima imana imbaraga ntikuka nudashima uzashengwa uko ushira dore niho mwahereye murwara ibifu murwaje ku mugongo murwara ibyo bigenza urwara bitekereza ugarangiza wirukanka mu muhanda usigaye wivugisha dore niho bigeraho byakurega ukajya mu kabari ntuzamenye igihe utahira kikumwe cyangwa se ukagenda ugasanga imbaraga wari ufite nyinshi ibintu byarahindutse ariko uyu munsi nagira ngo mbabwire ngo imana yohereje umumarayika wayo kuri wa mwobo urimo irabuze intare ntizizakurya irakubwira ngo ntabwo uzasonza izohereza umumarayika wayo yohereza ifunguro rizagutunga irakubwira ngo ntabwo uzapfa kubera ko urukundo n'umugambi wayo imana igufiteho bivuguruza amateka ya sekibi nagira ngo mbabwire ngo uyu munsi mubyemere imana ivuguruje amateka ya sekibi ku buzima bwawe irayavuguruza ntabwo bishoboka kuba abantu benshi basenga sekibi kuba umwami n'abanyagihugu basenga sekibi wowe ukaba warakomeye ku mana wihinyura ukwemera kwawe wivuga ngo igihe nasengeye byamaze iki isaha y'imana irahari igihe cy'imana kirahari nyuma y'iminsi irindwi imana yaraje igihe umwami aje gukora ikiriyo ngo arebe niba hari utugufa twasigaye asanga daniyeli ngo aricaye ameze ate aratuje uyu munsi mbega ingabire yo gutuza mutana nimutuze
ingamiye gutuje arasanga yicaye yagize ate ntabwo mana mpa gutuza nkiza guhora mbunza umutima nkiza guhora mvuga nkavuga n'igihe ntari kuvuga nkiza guhora njarajara murajarajara mukirukanka aho bakubwiye basenga hose ukabagezeyo uhanura wese ngo ndagiye mpanurire abaryasi bose buzuye isi niki n'abahanura binyoma tuza igisubizo cyawe imana yaragifite ubuzima bwawe imana yarabuteganyije yarabuteganyije igihe ukiriho imana igufite wiki umugambi kandi imana izahesha izina ryayo ikuzo ntishobora kureka kwihesha ikuzo ntangirije aho ngaho reka ninjire mu nyigisho abantu mwe reka dusome mu gitabo cy'Imukamisiri mu mutwe wa 34 kuva ku murongo wa 4 kugeza ku wa 9 nababwiye ko tugiye gukizwa tugiye kuvuga ku gukizwa amateka y'uruhererekane rw'ibibazo biri mu miryango yacu ntabwo abantu benshi bazi ko bafite ubutumwa kuri iyi si mbere na mbere bwo gukiza imiryango yabo ntabwo tubizi niyo kenshi usanga kenshi iyo uhuye n'umuntu arakubwira ngo ngiye kwisengera ndisengera sengera ibyanjye muri mwe hari kenshi mubona abantu bakubwira ati naje gusabira abandi ibyanjye nibishaka ntibikemuke ariko abandi nibasubizwa imana izahabwa ikuzo abo bantu murababona murababona birashoboka barahari wenda bake ariko kenshi usanga buri wese avuga reka nibwirire yesu reka nibwirire yesu nagira ngo mbabwire ko ubutumwa dufite kuri iyi si ni ubutumwa bw'umukristo umukristo ni muntu ki ni undi kristo kristo icyatumye amanikwa mu ijuru ni twebwe abantu no kugira ngo tugere gute dukire muri mwe hari muri mwe abantu mubona mu miryango yanyu cyangwa mu buzima bw'imiryango yanyu bafite ibibazo bahuriyeho reka mbahingire uragira uti mu muryango wacu abantu barakenyuka bakunda gupfa kare wenda cyangwa se ukagira uti mu muryango wacu twitwa n'indwara runaka abenshi bakarwara umwijima cyangwa bakarwara bakarwara uburwayi bwo mu mutwe cyangwa bakarwara indwara se y'impyiko n'ibindi iyo ndwara ukazagenda ugasanga mu muryango wose abawukomokamo bati wajya ubaza umuntu atereka iyo ni indwara y'iwacu cyangwa ibyo ni ibibazo by'iwacu ibyo bintu bibaho ese mubona hari ibibazo by'uruhererekane ku buryo ushobora gusanga hari ingeso runaka yibasira abari mu muryango wose ngo bari iwabo bose batwara inda cyangwa se ngo ntibubaka n'uwubatse ageze ate arasenye cyangwa se ngo niko bameze ngo iteka bashaka abagore benshi cyangwa abagabo benshi ibyo bintu bibaho se cyangwa bakakubwira ngo reka bose ni abasinzi ngo ni kunywa niyo karande yabo icyo ni ikintu mu muco wacu abantu bita ngo cyitwa karande karande hari abandi muzasanga akubwira ati mu buzima bwacu ntabwo gusa ari ukuvuga ngo ariya mahane mureba n'akoko k'iwacu ngo iwacu bose baba abanyamahane cyangwa bakakubwira ngo kibari abantu kubeshya yewe barabeshya cyangwa kwiba
ni ngomo koi wabo yose ni turi kumwe se iyo ubonye bene abo bantu usubigira ute iyo ubonye ko ibyo bibazo bizara bigenza ute nagira ngo muri aka kanya mubanze murebe mu mateka y'umuryango wanyu wa buri muntu wese akomokamo kuva ku bisekuru bitatu ikibazo tugira ni uko abantu ntabwo bakimenya n'ibisekuru bakomokamo ku ruhande rwa so na nyoko urebe indwara zakunze kuhagaragara mvuze iki urebe ingeso zikunda kuhagaragara mvuze iki urebe impfu abahari bakunda zikunda kuyigaragaza turi kumwe kuko kenshi hari igihe uhura n'umuntu hari igihe abantu baza akatubwira ati bose bazira impanuka kandi ntibarenze imyaka 40 ndetse ukabona n'umuntu ariho yiteguye ko mu myaka umwe cyangwa ingahe akubwira ati buriya nanjye nzapfa turi kumwe cyangwa akakubwira ati iwacu bose barubaka ariko ntibaza barubaka bagasenya buriya ni ibyo nyine ati ubwo nanjye Yesu yaje mu mateka y'abantu yigira umuntu abyarwa n'abantu kugira ngo akize iki ayo mateka ya muntu mu ijambo ry'Imana ryo muri Yeremiya iyi mukamisiri pardon 34 murongo wa 4 kugeza kwa 9 haravuga ngo nuko musabaza abaza ibimanyu bibiri by'amabuye nk'ibya mbere arazinduka azamuka umusozi wa Sinayi nk'uko Uhoraho yari yabimutegetse ajyana mu ntoki ibimanyu bibiri by'amabuye nuko Uhoraho amanuka mu gacu ahahurira nawe atangaza izina rye Uhoraho Uhoraho rero anyura imbere ya Musa maze avuga aranguruye ati nduhoraho Uhoraho Imana igira impuhwe n'ineza itinda kurakara yuje ubuntu n'ubudahemuka Imana igaragariza ubuntu bwayo ibisekuru ibihumbi n'ibihumbi ikihanganira igicumuro ubwigomeke n'icyaha ariko ntireke guhanira igicumuro cy'ababyeyi mu bana n'abuzukuru babo kugeza mu gisekuru cya gatatu n'icya kane ndabyumva aha ngaha nagira ngo mbabwire urugero burya ushobora kugenda ukica umuntu ugasibanganya ibimenyetso cyangwa se wenda ugafungwa wanakwemera icyaha ugafungurwa wenda icyo amategeko y'isi ashobora guhana mu butabera bwayo ni gushyiraho imigano ariko ntabwo reka mbabwire ko ya roho mbi yo kwica yinjiye mu maraso yawe ya roho mbi yo kwica niyo wakwica bagahita bakwica ariko iyo roho mbi iragenda igakomeza ikazerera mu bagukomokaho ngo ushake undi yinjira naho ngaho mujya kureba mugasanga umuntu yarishe bakakubwira ngo ariko ngo nase umubyara cyangwa se wabo ngo nawe yagiraga ati ubikakwira turi kumwe mwumve ko Imana ngo ihanira igicumuro nubwo igira impuhwe n'ineza ariko ngo ihanira igicumuro ngo nongere mbisubiremo mwabyumvise ntabwo mwumva ndabona mwiyumvira ibindi mushaka mukirangiza vuba utubwire n'ibi byo twaje gusaba Imana ibiduha kuri izo nkuru aho ngaho Imana mutwe umurongo wa 7 34 umurongo wa 7 ariko kuki mutajya muzana bibiliya mwaje gusenga nta bibiliya nta gakaramu nta gakayina
ndareba abantu bafite bibiliya zabo muzi zamurengere mvuza bafite bibiliya umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani icyenda icumi n'umwe nta na cumi na babiri hari n'abarimo bazitira hariya mpereza nanjye ngira ngo mbabwire ngo iri sengesho ry'ubutayu rijyana no kuba witwaje igaburo imana iri bugufungurire yezu yabivuze mu butayu ngo umuntu ntatungwa n'umugati atungwa n'iki n'ijambo riri buve mu kanwa k'iki ubu se muricara mu butayu gusa muvuga amagambo yayandi mwivugisha birabibashirana muze n'ibibiliya mugenda n'iki muje gusenga mujye mwitwaza bibiliya muze gusenga mujye mwitwaza agakayi n'agakaramu uze kuzirikana nibura bimwe mu byo uri bubwirwe nugera n'iwawe ubisubiriremo abandi turi kumwe se imana rero umurongo wa karindwi uravuga ngo iki imana igaragariza ubuntu bwayo ibisekuru ibihumbi n'ibihumbi ikihanganira igicumuro ubwigomeke n'icyaha ariko ntireke guhanira igicumuro cy'ababyeyi mu bana no mu buzukuru babo babyeyi mwe hano hari ababyeyi bafite abana ngo imana ihanira igicumuro cyawe mu bana n'abaki n'abuzukuru kizamahi bambwiye ko ndangije iminota makumyabiri niyo ashigaje icyo rero cyerekana ko mushobora gusanga icyo gicumuro gikurikirana abana turi kumwe ngo niba ahetse abanyarwanda ariko bavuga abayigisha iki ntabwo ari ukumwigisha kuko burya kwiba urabyumva kwangana murebe mu mateka yacu ukuntu inzangano zagiye ziba uruhererekane ntagira ngo uyu munsi mwige ko kubohoka bijyana n'ukuri buca umugozi ukuboshye uturuka hehe ku mateka y'umuryango wawe turi kumwe kuba bavuga ngo uhuje kamere na nyoko ngo cyangwa uriya mwana ni uwase ngo ni se ku gahuru kuba adapfa ngo uwa yezu ko batarigera bavuga bati uriya muntu ni imana y'i rwanda kuki batayumva imico ya yezu niyo batugaragaramo ariko murebe cya gicumuro iyo bavuga ngo ni uwase ntabwo baba bavuga kenshi ibintu byiza barabyumva mwumve rero ko imana igaragariza ubuzima bwawe mu bagukomokaho kugeza no mu buzukuru wawe aha rero niho hantu hakomeye ababyeyi tugomba kumenya kwicuza ibyaha mu kuri kuko icyo utishyujije ngo kitandukane nacyo kizakurikirana iki umwonsa umuheka ya roho mbi ikurimo izakuvamo ikomereze hehe ikindi ijambo rya kabiri dusoma turebe Izayi makumyabiri na gatanu makumyabiri na gatanu umurongo wa gatandatu kugeza ku wa cyenda Uhoraho azakorera amahanga yose umunsi mukuru kuri uyu musozi abazimanira inyama z'ibinure banywe divayi iryohereye abaha inyama ziryoshye na divayi imininye neza azatanyagurira kuri uyu musozi
umwenda warubambitse hejuru y'imiryango yose nuko kwari igihe hejuru y'imiryango murabyumva abantu bakuze nibo bafite ibintu byinshi tuvuga ko uyu ari umuryango uranyumva ngo hano iri jambo ry'Imana riravuga ngo ngo umwenda uhoraho Imana azatanyagurira kuri uyu musozi umwenda wari ubambitse hejuru y'imiryango yose nuko kuri hejuru y'umuryango wawe hashobora kuba hari ikintu kigize gute kihaba urabyumva aba bantu bakaba bariho bakaba bagenda ariko bose bari mu kintu kirambitse hejuru y'uwo muryango gikurikirana bari mu muryango bose murabyumva icyo rero ni ikintu kikwereka ko nguhoraho ni isengesho ryo kubohoka rigamije iki nguhoraho azatanyagurira kuri uyu musozi umwenda wari ugize ute wari ubambitse ni ukuvuga ko uyu mwenda araza akagira ate akawutanyagura hejuru y'imiryango yanyu ni murebe ikintu kihabambitse mucya turi kumwe nababwiye ngo ijambo rya mbere mwabonye ni uko nguhoraho ahanira ibicumuro abyumva akaba ibicumuro uyu ni umubyumvise uyu ni umubyeyi iyi ni inkomoko ye uyu ni umwuzukuru ikintu kikaba cyarahereye hano kigakomereza mu wabyaye kikajya mu bona bazagira ati murabyumva cya kintu kikaza cyose kikababoha ya kamere cya kirwara cya kigeso rwa rupfu niyo mpamvu batubwira ngo Adamu yabaye inkomoko y'urupfu rw'inkomoko y'icya muteze kubera iki ntazira iby'umuryango wanjye ntabyo nakoze yoo none se ko tubatizwa turi tubatizwa mu cyaha cyane cya Adamu Adamu abaho nari igihugu ariko kuki icyaha cye cyakurikiranye inyoko muntu yose nukuvuga ngo ikibi gishobora gukurikirana abantu murareba hari mu miryango ariko ubutaha nzabereka ugukizwa noneho kubera mu gihugu mu mateka y'igihugu kuko abantu si abantu gusa aya ni amateka y'umuryango ariko noneho nimurebe n'amateka y'imiryango y'ibihugu mu Rwanda niba harabayemo kumena amaraso niba harabayemo iza muragira ngo ibintu biba byarangiye se ya roho mbi yakoze ibyo irakomeza ikajya mu bagize gute ubuse n'ubundi ujya kumva mu kumva ngo abantu n'umuntu yishwe umuntu yagize ati umuntu yatemye undi roho mbi ikakomeza ikagira ite irakica niba ubona ko umutse umuryango w'umuntu watemye umuntu wibye umuntu wishe umuntu warimutse niba warakomotse ku mubyeyi wawe yarakubyaye atari ku isezerano nta cyaha ufite urabyumva wowe waravutse ariko uhamagariwe gusengera ukubohoka kwawe kugira ngo ya roho y'ubusambanyi itazakukomerezamo ikazava tuza gukomoka uhoraho rero ngo azatanyagurira hehe kuri uyu musozi murabyumva kuri uyu musozi muri aha ngaha mu by'Imana muri uru rugo rwa Mutagatifu ngo umwambi umubambikano wari uri hejuru y'imiryango
yose niyicare mwakoze icyo iyo bakubwiye ngo uhoraho uriya hari abantu bareba umusaraba ntibamenye icyo ari cyo iyo bavuze gutanyagura iyo ugiye guca ikintu ugomba kugira icyo ugicisha ubasha bw'umusaraba wa Yezu bunyura mu mateka yawe bugahagarara hahandi umuvumo ushobora guhera kugira ngo byose Yezu abyigerekeho hanyuma ubishyire kuri we nawe aguha ubuzima bumurimo wowe ukomezanye ubuzima bwiza turi kumwe reka mbahurikira hano dufite amazi murareba ikigega hariya aya mazi aturuka hariya kuri simbizi ku musozi uri hariya hakurya isaruhesha ugiye ugata imbwa yapfuye muri ya soko ya wa mugezi uri isaruhesha mu isoko iri isaruhesha kwenye taki imbwa sinyita isaruhesha njyewe nkavoma amazi hano nzahumana cyangwa ntacyo nzaba mbaye nzahumanywa n'iki n'aya mazi n'aya mbwa iyo mbwa se izahumanya ite kandi itarahanywa njyewe rwose hano nshobora kuyanywa nkayashyira muri filtre nkayagira gute nkayasukura ariko narangiza abantu bakambwira bati wandujwe n'aya mazi kubera iki kubera ya soko yandujwe kubera inzira y'amazi wenda ushobora no kutata muri ya soko ukayatahari ukagenda ugacita iyo hantu hagati urabyumva ugashyiramo uburozi ukakurikirana abantu bose bari buze kuvoma kuri iryo riba nguko ukuntu utuma uburozi bw'amateka buri wese arimo arareba mu muryango we ibintu agomba kwihoboraho mu buzima ntihakagire umuntu wigira intungane turi kumwe tugiye kureba nanone ijambo ry'imana riri muri Izayi iyimukamisiri gatatu karindwi icumi ni ijambo imana ihoraho yongera kubwira musa ngo yewe uhoraho niryo zina ryanjye iyimukamisiri gatatu karindwi icumi imana yabwiye musa iramubwira ngo amagorwa y'umuryango wanjye uri mu misiri narayitegereje ni ukuko imana ishobora amagorwa iyo umuryango w'imana uri mu magorwa imana igira ite irabibona ntabwo imana ishobora kwituriza mu ntara atuje yaremye turi kumwe imana iravuga ngo ndamanutse ngo njye kugira nte kubatabara amagorwa narayabonye none ndamanutse ngo njye kubatabara ikindi mubona turebye nanone nko muri iyimukamisiri mirongo itatu na kane tubonamo ko nyagasani atubwira ngo umurongo wa kane kugeza ku wa cyenda nuko musa nuko uhoraho amanuka mu gacu ahahurira nawe atangaza izina rye uhoraho anyura imbere ya musa maze aravuga ati maze avuga aranguruye ati ndi uhoraho murumva mu butayu iyo ujemo imana ihaguhera isezerano imana ihaguhera umugisha uzagukomoka ukawujyana no mu muryango w'abagukomokaho
Imana ariko bigomba ko umenya ko yakunyuze hehe imbere. Turi kumwe. Imana inyura imbere ya Musa iramubwira izina ryayo, hanyuma iza rero kumubwira kwigaragariza ubuntu bwayo amasekuruza ibihumbi n'ibihumbi ahantu ari naravuze. Reka turebe mu magambo amwe n'amwe yo mu isezerano rishya. Ibaruwa ya mbere ya Petero umutwe wa gatatu umurongo wa 19 kugeza ku 22. Petero wa mbere umutwe wa gatatu umutwe wa 19 umurongo haravuga ngo 19 nuko ajya kwigisha ndekamere ku murongo wa 18 ntacyo urupfu rwa Kristo ngo nirwo mutsindo. Koko rero Kristo ubwe yapfuye rimwe rizima azize ibyaha by'abantu ngo Yesu yazize iki? Ibyaha by'abantu nukuvuga ntabwo ari ibyaha by'umuntu bavuze ibyaha bya nukuvuga ko abantu pe bose. Noneho rero bityo nubwo uri intunga yari intungane apfira abagome kugira ngo abayobore ku Mana, yabanje gupfa ku bw'umubiri hanyuma asubizwa ubuzima ku bwa roho. Nuko ajya kwigisha mwumve hano umurongo wa 19 niho hakomeye ngo nuko ajya kwigisha ndetse n'abari bafungiye mu buroko bw'ikuzimu. Urupfu rwa Yesu ngo rwarimo no kujya kwigisha bari hehe? Ntabwo Yesu yamanutse ajya mu mva barabyumva kuko Imana ntipfa. Urabyemera ko Yesu ari Imana? Ntabwo yari Imana yapfuye. Ariko byabaye ngombwa ko amanuka ntajye mu kuzimu akure y'abari baraheranwe hariya hehe kuzimu. Urugero muri iri sengesho ryo kubohoka dushobora gusabira abantu b'imiryango yacu bapfuye batabatijwe. Turi kumwe. Dushobora gukura kuzimu abantu bapfuye batemera Imana ko ibaho. Dushobora gusengera bapfiriye mu mihango ya gipagani baraguza b'abantu babaterekera. Dushobora gukurayo abapfiriye mu byaha bikomeye kubera Kristo ukamanuka ukajyanayo Yesu aho ngaho ukamubwira ngo Yesu ni izina ryawe kubw'urupfu rwawe kugusaba mpamagaye izina rya kanaka mpamagaye izina rya runaka mpamagaye izina rya runaka. Abo bantu Yesu aramanuka aho ngaho akagira ate akahajya ngo Yesu yagiye no kwigisha abari hehe ikuzimu bose ajya kubigisha kugira ngo abakure ngo hanyuma arangije kugira ngo abayobore ku Mana ajya kwigisha abari kuzimu babandi bigomekaga ku Mana kera. Ijambo ryi Petero anabisobanura neza cyane kera nukuvuga bya bisekuru bitatu bine dusengera bidukomokaho. Urumva ko dushobora guhongerera no kubera Yesu Kristo guhanagura ibyaha byabereye mu miryango yacu kuva kera. Aleluya. Murabyumva? Niyo tutabihagaritse murabyumva niyambwira mu isoko turi kumwe ni twebwe turimo tuvoma amazi ari hano wenda isoko iri muri mu gisekuru cya kabiri ariko tukaba turimo turanywa umwanda ukomoka ku cyo abayijugunyemo iyo mbwa bagize bate. Mbese murimo murabyumva? Ubu hari ikintu mwakuyemo? Yesu rero yagiye kubigisha abagomeye Imana kuva kera mu gihe yo yihanganira birebire kugeza Thank you.
yihanganira birebire kugeza ku minsi ya Nowa yubakaga ubwato bwinjiwemo n'abantu bake bagera ku munani maze bakizwa n'amazi. Ayo mazi yagenduraga batisimu ibakiza ubungubu, ariko atari iyuhagira ubwandure bw'umubiri, ahubwo yayindi bahakugana Imana mufite umutima utunganye ikabakirisha izuka rya Yesu Kristo wazamutse mu ijuru, akaba ari iburyo bw'Imana, akayobokwa n'abamarayika, abategetsi n'abanyabubasha. Petero wa mbere umutwe wa gatatu umurongo wa 18 kugeza ku wa 22. Nisoma irindi jambo ryo mu isezerano rishya, Abanyefeso umutwe wa 4 umurongo wa 8 kugeza ku wa 10 kugira ngo nabyo mubyumve neza. Umutwe wa 4 haravuga ngo nicyo gituma mu byanditswe hari ahavuga ngo yarazamutse atumbagira ashoreye imboge maze aha abantu ingabire. Ngo Yesu yarazamutse atumbagira ashoreye iki? Imboge aha abantu ingabire. Yashoreye imboge ariko abantu abaha iki? Ingabire. Hanyuma mukabyumva ijambo ry'Imana rigakomeza ngo kuba yarazamutse bivuga iki? Bivuga ko yabanje kumanuka akagera ku isi yacu. Uwari waramanutse mu bushorishori bw'ijuru, uwari warazamutse mu bushorishori bw'ijuru kugira ngo aganze muri byose. Ngiki gituma dusengera iyi miryango. Reka rero mbabwire amagambo ni menshi, tuzabikomeza. Mbabwire rero ko tutakwiriye kubaho tuvuga ngo ibibi ni karande. Turi kumwe? Ngo tuvuge ngo amateka mabi ni urwandiko. Murabyumva? Muvuge ngo ikibazo cyangwa ikigeragezo ngo ubwo niko Imana yabyemeye. Nimumenye neza ko Imana yemera ikizayihesha ikuzo, ntabwo yemera ikizayivuguruza mu mugambi wayo wo kurema. Iri sengesho rero ryo kubohora amateka y'umuryango ni isengesho riba ubundi abantu bari mu muryango bose barakorana. Muteze rikorwa gute? Ndabaha uburyo bwinshi bwo kurikora. Abari mu muryango bose barakorana, abemera bakishyira hamwe bagakora urutonde rw'amateka y'imiryango bakomokaho. Nababwiye ngo bareba ibintu bine. Ibikorwa byakozwe n'abo bakomokaho bidahesha Imana ikuzo, birimo imihango ya gipagani. Turi kumwe? Birimo ingeso mbi, birimo imyifatire y'umwijima, kuko mwumvise ko ibyo byose bikurikirana bazakomoka bakabireba. Icya kabiri bareba ibi aba bahereye ku bantu bariho indwara z'uruhererekane zishobora kuba ari karande mu buzima mu muryango. Turi kumwe? Indwara mwarebye ibyago, mwarebye ingeso, mwarebye noneho murebye indwara. Ibyo mukabibona. Icya gatatu mukareba mu bantu bariho uyu munsi kugeza kuri generasiyo murimo, ko aho muri mukareba abantu bafite ibibazo,
kujango abo bantu basengerwe baturwe imana hanyuma ikindi muzareba muri babandi bakomoka mu miryango bakiriye mu cyaha abakiriye mu cyaha bagapfa batabatishwe bagapfa batemera abo bantu tubona twebwe abariho tukabona ko dushobora kubasabira noneho tukaza kwitegereza biduhereye ku mateka y'igihe turimo tukavuga ngo ni bande uyu munsi noneho dushaka kuzanira imana bitoramo mu muryango umuntu umwe wandukura ya mateka mbere y'isengesho ryo kubohoka kw'abagize umuryango wose hakabamo ko bakora isengesho rya Yeriko barangiza gukora isengesho rya Yeriko hakazaba igitambo cya misa ufite amateka y'umuryango akaza kwicuza agatura Imana ibibi byose byakozwe muri wa muryango akabihongerera turi kumwe mujya mubibona hari igihe imbwa imodoka igongera mu nzira ikigendera ariko yambwiye igasigara inukira abahatuye none se abahatuye basigara bavuga ngo bigende bite nibadakuraho yambwa nibadakuraho yambwa niba uwayigonze yagiye nimwe murabyumva ntateruye izo mbwa ziri imbere y'imihariro yayo ziri imbere y'amateka yayo nuko rero hanyuma rero icyo gihe hakabaho kuza gutegura uburyo igitambo cya misa gikorwa n'amasengesho aza guherekeza yo kubohoka kubohora abari muri uwo muryango ngo badakurikiranwa n'ibyababangirije abo bakomotse numva narangiriza hano ariko mu kugira ngo mbabwire ngo Imana ntitegereze ibyo byose mu butayu mugiye kujyamo mwongere mwange ikibi mwongere muhamye ubwigenge bwanyu muri Yesu mwongere mubone ko Kristo ubahamagara ari muzima kandi akaba yaramanutse kugira ngo yinjire mu mateka yawe kugira ngo yinjire mu mateka y'umuryango wanjye kugira ngo yinjire mu mateka y'imiryango yacu kugira ngo yinjire mu mateka y'ibihugu nawe yavukiye mu gihugu kugira ngo yinjire mu mateka y'akarere kugira ngo yinjire mu mateka y'isi ya mateka yose yazamura yajyane hehe nijo mureke rero Imana itwigarurire mugiye no kujya mu butayu turaza gukora isengesho mu kanya ryo kubohoka mu kanya mu masaha aza kuza buri wese turaza kongera dusengere Imana ngo yohereze ingabire zayo n'ububasha bwa Roho Mutagatifu ku bari hano bose ububasha bwayo bubaturukeho bujya muri ya miryango mukomokaho hanyuma ingabire y'Imana itume duhinduka imigisha ku nkomoko zacu Kristo.